Kuva mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu ku itariki ya 8 Ugushyingo 2023 mu bice bitandukanye bigize teritwari ya Masisi mu ntara y'Kivu ya Majyaruguru hakomeje kubera imirwano ikomeye. Ni mu gihe kandi bikomeje kugenda bigaragara ko abaturage bamaze guhunga. Ni mu gihe kandi kugeza amagingwa ya ingabo z'u Burundi zoherejwe mu butumwa bwa East African Community zimaze gukora amabara aho M23 imaze gutanga impuruza igaragaza ibikozwe n'izi ngabo. Ni mu gihe kandi kugeza ubu bikomeje kugenda bigaragara ko leta ya Kinshasa nta gahunda ifite yo guhagarika imirwano. Ku murongo wa telefoni turi kumwe n'imboni yacu iri mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, agiye kutubwira byinshi mu bikomeje kugenda bibera ku mirongo y'imbere y'urugamba, ndetse akatubwira nuko ingabo za East African Community Regional Force by'umwihariko zaturutse mu gihugu cy'u Burundi zimaze gukora agatendo gatunguye M23 bagana kawaya wongeye kwirirwa. Yego, mwiriwe. Nari ntangiye mvuga ko imirwano ikomeye yatangiye kuva mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu mu bice bitandukanye bya Kirurirwe kugeza amagingo ya kwisa ya saa saba urugamba rwifashe rute. Kugeza amagingo ya kwisa ya saa saba nuko M23 n'ubundi ikomeje kugenda yigaho gasozi ka Kicwa. Yego, kugeza ubu ngubu imirwano iri kubera mu bihe bice, ndetse unatubwira uduce kugeza ubu ngubu turi kugenzurwa na M23. Kugeza magenga n'ubundi imirwano n'ubundi ikomeje kugenda ibera za Kirorirwe na Kicwa, aho bikomeje kugenda bigaragara ko umutwe w'inyeshyamba wa Ventura ukomeje kugenda ukubita inshuro ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zifatanyije n'abacancuro b'abazungu ndetse n'abawazalendo. Yego, niba biri bugushobokere ukaba ufiteho wabyanditse watubwira kubishyanye n'ibice mu Ventura kuri ubu ngubu yaba iri kugenzura kugeza kuri isaha ya saa saba. Nago mfite aho nabyanditse, ariko nuko mbizi neza ibyo bice n'ubundi M23 n'ubundi ikomeje kugenda igenzura. Yego, ni ibihe ibyo bice? Harimo Kicanga, ukagaruka za Nyakabingo, ukagaruka za Kabaragasha, ukagaruka za Bulungu, ukagaruka za Rujebeshi, ukagaruka Nyakarashi, ukagaruka muri Mihanga, ukagaruka ofisi ya Nyamitaba, ukagaruka Kanyatsi, ukagaruka za Kebero, Kebero n'ubundi ni hafi ya za Karashi, ukagaruka za Kirorirwe, akomeje kugenda habera imirwano mu buryo budasanzwe, ugakomeza za Petit Masisi, ugakomeza za Nuro, ugawava Nuro ukajya muri Ruvunda, ariko hafi ya Nuro ni hayo harimo gace kitwa Kurugi na Kiba na Kabati. Yego, wamara kuva Kabati ukamanuka ukagera muri za Kingi, wava muri za Kingi ukajya muri za Kimuka. Kimuka ni ukuvuga ni hafi n'umujyi w'umujyi wa Sake, ndetse wamara kuva Sake ugatarengera mu mujyi wa Goma. Byo bishyuko ari bibiri Sake ndetse na Goma ntabwo byari byagerwamo n'abarwanya umutwe w'inyeshyamba yo mu Ventura. Yego, kugeza amagingwa ya iyo mirwano iri kuba kuri uyu wa gatatu ntabwo iri gutuma abaturage bava mu byabo, niba bari kuhunga bahunga bari kwerekeza kugeza amagingo aya. Abaturage n'ubundi bakomeje kugenda bahunga bava mu byabo, kuko bakomeje kugenda n'ubundi bahungira mu mujyi wa Kicanga, ndetse no mu bindi bice bigiye bitandukanye n'ubundi bikomeje kugenda bibarwamo n'umutwe w'inyeshyamba yo mu Ventura. Gusa ko abenshi bakomeje kugenda berekeza muri teritwari ya Nyiragongo, ndavuga mu mujyi wa Goma, aho bikomeje kugenda bivugwa ko bamwe bakomeje kugenda bahunga bagera mu mujyi wa Sake, bakahasanga bariyeri yitwa Mwibambiro, aho bakomeje kugenda bavuga ko bakomeje kugenda basakwa mu buryo budasanzwe, bikarangira bamwe bambuwe ibyabo n'abasirikare bateye kumukisha CFRD bafatanyije n'ingabo za MONUSCO zatangije igikorwa cya Springbok. Yego, kugeza amagingo aya ndabona ku rukuta rwa X Bwana Bertrand Bisimwa amaze kwandika ko ingabo z'u Burundi zimaze gutwika ibirindiro byazo muri Kicanga, ndetse ndabona Bwana Lawrence Kanyuka nawe yanditse ko ibi bakoze bagomba kwirengera ingaruka zabyo. Ubundi byagenze bite kugira ngo ingabo z'u Burundi zikore iki gikorwa kidasanzwe cyo kwitwikira? Kugeza magenga bikomeje kugenda bigaragara ko ingabo z'abarundi zikomeje kugenda zigaragaza intege nke mu bijyanye n'urugamba rwo bahangana n'umutwenyeshyamba we mu Ventura. Muzi neza ko ingabo z'abarundi kuri ubu ngubu zifatanyije na leta ya Kongo Kinshasa mu rugamba n'ubundi bahanganyemo n'umutwe w'inyeshyamba we mu Ventura. Kugeza magenga ya rero nuko ingabo z'abarundi zerereye mu mujyi wa Kicanga zabyutse n'ubundi zitwika ibirindiro byabo n'ubundi biherereye muri uwo mujyi, kugira ngo n'ubundi bishire icyasha ku mutwe w'inyeshyamba wa M23 bigaragare ko aribo batwitse ibyo birindiro by'ingabo z'abarundi. Kugeza amagenga rero nuko bavuye mu mujyi wa Kicanga n'ubundi bakerekeza mu bindi bice n'ubundi tutari twamenya ibyo ari byo, ariko gikomeje kugenda kigaruka abona benshi nuko batwitse ibirindiro byabo, kandi na mutwe w'inyeshyamba wa M23 utigeze n'ubundi ubegera.
Yego, kuri ubutumwa bwatanzwe na Lawrence Kanyuka yageze ati gutwika mu kigo cyuzuyemo amasasu n'ibindi biturika n'ibibi cyane ku baturage aho batuye hafi y'inkambi twizere ko itsinda ry'abarundi rya East African Community Regional Force Repubulika ya Kongo ryafashe ingamba zo kurinda ingaruka mbi kubishyanye wenda n'ibi biturika haba hari ikibazo byatesha abaturage urebye ntabwo mbona nabyo byatangazwa ariko urebye nuko n'ubundi abaturage n'ubundi bakomeje imirimo yabo n'ubundi nk'ibisanzwe mu mujyi wa Kicanga. Yego, kugeza ubu ngubu abaturage bavuze iki cyangwa se komantari zabo ni izihe kubijyanye n'icyo gikorwa kimaze gukorwa n'iki gisirikare cy'u Burundi? Abaturage bakomeje kugenda bagaragaza ko n'ubundi ingabo z'abarundi n'ubundi leta kumukisha atarwereke yari zishingikirije bikomeje kandi bigaragara ko n'ubundi bijyanye n'urugamba n'ubundi itabishoboye. Yego, kugeza magingo ya bikomeje kugenda bigaragara n'ubundi ko benshi mu basirikare ba FARDC bakomeje kugaragaza intege nke amakuru ari kukugeraho cyane wenda n'ababa ari gukomereka cyangwa ari kugwa ku mirwano kugeza kuri ubu ngubu yifashe gute ndavuga ku ruhande rwa FARDC? Kugeza kuri ubu ngubu abapfuye bageze kuri 35 harimo aba bazarenda ndetse n'abasirikare ba FARDC kuko bikomeje kwenda bigaragara ko ingabo za umutwe w'inyeshyamba wa Mozeta n'ubundi ukomeje kugenda ugira imbaraga zidasanzwe dore ko ukomeje kugenda bakubita inshuro ku musozi wa Kishwa ndetse na Kirorirwe aho bikomeje kugenda bigaragara ko birarangiye n'ubundi ingabo za Repubulika iharanira Demokarasi ariko n'ubundi zihunze imirwano nk'uko byakomeje kugenda bigarukaho n'abatari bakeya muri Kivu y'Amajyaruguru. Yego, nkomeje kugenda ngaruka ku makuru ari gucicikana cyane ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Umunyamakuru Daniel Micombero amaze gutangaza ko imirwano iri kubera muri ibyo bice bya Kirorirwe ikomeje gutuma abaturage berekeza mu bice bya Sake ariho bahungira. Kugeza ubu ngubu ubufasha aba baturage barabukuraho niba bari guhungira muri ibyo bice. Aho yatangaje ati abaturage bari kuva Kirorirwe, Nturo na Petit Masisi bahunze intambara. Kugeza ubu ngubu hari ubufasha bwaba bugiye gutangwa kuri abaturage bamaze kuvanwa mu byabo n'imirwano? Kugeza magenga nako twari kumenya ko baraza kuba bahabwa ubufasha ariko n'abagendaga babareza ubufasha mu kigo cya Pamu. Pamu nayo yagendaga bafasha mu ziko yakuyemo akabo karenge bitewe n'uburyo imodoka zabo zagiriwe nabi n'abawazarendo bakomeje kwenda n'ubundi bafatanya n'ingabo za leta kumukisha mu rugamba rwo kuba bahashya umutwe w'inyeshyamba wa Mubenza. Kugeza magenga ya nabwo twari twamenya niba hari ubufasha n'ubundi batangiye kugenda bahabwa cyangwa se niba hari ibindi bigo n'ubundi byemeje kuba byafasha n'ubundi abaturage bakomeje kugenda bahungira imirwano. Yego, nkomeje kugenda ndeba amakuru ari gusakara cyane ku mbuga nkoranyambaga. Ndabona iyi operation Springbok yamaze kuba yafata indi ntera aho mbona abasirikare ba MONUSCO bari kumwe n'aba FARDC. Ese FARDC ijya gutangira gukorana na MONUSCO? Ko tuzi ko muri FARDC harimo aba bazarendo, MONUSCO yabarabanishije gukora ubugenzuzi kareba niba hataba harimo aba bazarendo cyangwa se abo muri FDLR. Nagenzura ryigeze ryiribaho bitewe n'uko niba MONUSCO yaratangaje ivuga ko n'ubundi yiteguye ko yafatanya n'ingabo za leta ya Kongo Kinshasa, nuko n'ubundi yemeye ko n'uko yakuranira imitwe y'indi yitwaje intwaro n'ubundi yihuje n'ingabo za leta ya Kongo Kinshasa FARDC. Yego, kugeza magingo ya biri kugaragara ko umugambi wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ari ukurwana. Ibi ndabivuga nshingiye ku kuba Lieutenant General Generali Fari yamaze gusimbura uwitwa Major Peter Chirimwami. Kugeza ubu ngubu ni izihe mpamvu zamenyekanye zatumye uyu General Major Peter Chirimwami asimbuzwa ku buyobozi bw'ibikorwa bya gisirikare mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru? Impamvu Peter Chirimwami yasimbuye kuri buriya mwanya nuko byakongeye kugenda bigaragara ko umutwe w'inyeshyamba y'Umuventura ukomeje kugenda ubakubita inshuro mu bintu bidasanzwe, kuko bikomeje kugenda bigaragara ko yakomeje kugenda asa naho yinjiza bamwe mu bawazarenda n'ubundi bategeze bakora ibikorwa bijyanye n'ikosi ku rugamba n'ubundi bari bahanganyemo n'umutwe w'inyeshyamba y'Umuventura, bikaba bigeze magenda ya n'ubundi nta kintu na kimwe kigeze kigerwaho. Bakavuga ko kuri ubu ngubu uriya waje Lieutenant General Farisi Kambwe bakavuga ko n'ubundi bamuteze ubushobozi budasanzwe bwo kuba yasubiza uriya mutwe w'inyeshyamba y'Umuventura n'ubundi mu birindiro n'ubundi wahuzemo mu byasabye. Yego, kugeza magingwa ya nkuko watubwiye ko muri Bambo muri teritwari ya Rucuru abaturage bahitanwe n'imirwano. Mu bijyanye no gushyingura bahitanwe n'imirwano haba hari inzego za leta zaba zatanze ubufasha ku baturage bagize ibyago cyangwa se bakihanganisha imiryango yagize ibyago? Kugeza magingo
kandi abaturage n'ubundi baje bayipfunwa n'imirwano bakomeje kugenda birwariza kuko n'ubundi na n'ubufasha bari batangira kugenda bahabwa n'igisi na leta ya Kongo Kinshasa ndavuga ku rwego rwa FARDC ndetse n'ubundi bayobozi n'ubundi babishinzwe kuko babafasha batanga ubufasha n'ubundi ku baturage bakomeje kugenda bahura n'ibibazo by'ibibazo byagiye bikomoka ku ntambara. Yego, kugeza ubu ngubu imirwano iri kuba kuri uyu wa gatatu ku itariki ya 8 Ugushyingo 2023 iri kuba mu gihe uruzinduko rw'umugaba mukuru w'ingabo FARDC ruri kuba. Haba hari amakuru wamenye wenda y'ingamba nshyashya za ha abasirikare ba FARDC bari ku rugamba nyuma yuko uyu general ageze mu ntara Kivu y'Amajyaruguru. Nukuvuga ingamba zihari nuko bakomeza kugenda barwana n'ubundi bavasa kugira ngo barebe ko n'ubundi bakurukana muri amatwi y'inyeshyamba mu Vetura ukaba bava n'ubundi mu bice yagiye yigarurira kuko bikomeje kwana bivugwa ko isaha ku isaha n'ubundi mu y'inyeshyamba mu Vetura wakwinjira mu mujyi wa Goma nkuko byakomeje kwenda bigarukwaho n'abatari bakeya cyane ndetse n'abatage n'ubundi bakomeje kwenda bahunga imirwano bava muri bira bice bya Kibumba n'ubundi muri teritwari ya Nyiragongo. Muzi neza ko teritwari ya Nyiragongo n'ubundi umujyi wa Goma bisa n'aho ari wo mujyi mukuru n'ubundi wa Kivu y'Amajyaruguru kandi uwo mujyi ukaba warazwe muri teritwari ya Nyiragongo ari naho hari ibirenzo bikomeye cyane by'umutwe w'inyeshyamba wa M23. Yego, kugeza magingwa ya M23 iri kubanira guta abaturage bari mu bice ikomeje kugenda yigarurira ndavuga ibi bice ifashe muri imirwano yubuye kuva ku itariki ya mbere ukwakira 2023. Demovetano wandi komeje kugenda ibana n'abaturage mu buzima busanzwe kuko ikomeje kugenda ivuga ko izakomeza kugenda ibarendera umutekano ndetse bakazacunga n'ubundi umuntu uzaza asa naho akomeje kugenda ahunga abanye umutekano w'abaturage bakavuga ko nuza abagabo b'ibitero n'ubundi bazakomeza kugenda birwana ukenyamwuga kandi barenda umutekano n'ubundi w'abaturage nk'ibisanzwe. Yego, kugeza magingwa ya ubutuvugana turi mu kiganiro ndabona mu mujyi wa Goma hari kubera imyigaragambyo ikomeye nkuko mbibonye ku rubuga rwa Daniel Micombero amaze gutangaza ko abaturage batangiye kwamagana ndetse bashaka ko leta ya Kinshasa yarasa M23 bagasaba MONUSCO gutanga ubufasha bagasaba kandi ko ingabo za East African Community zava muri iki gihugu kuba abaturage basabye ikintu kinyuranye n'inshingano MONUSCO ifite ibiraza kugenda bite kuba abaturage basaba kumaze kugenda basaba ibyo byifuzo bimeze gutyo no kuba ntabwo bari ntabwo akiri ikintu cy'inyeshyamba mu Ventura bite no ntabwo bazi akababaro kabagenza aho n'ubundi bakomeje kugenda babaho mu buzima butari byiza mu bice mu Ventura n'ubundi yakomeje kugenda yirukanamo ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuko bikomeje kugenda bigaragara ko n'ubundi abaturage n'ubundi barereye mu bice mu Veta n'ubundi yerereye mu bakomeje kwenda batangaza ko ari amahoro ndetse asesuye n'umutekano mu buryo ubudasanzwe ni ukuvuga ngo n'abaturage bakomeje kwenda basaba ibyo byifuzo bimeze gutyo ni abatazi ibyiza by'umutwe w'inyeshyamba wa M23 n'ubundi kuko bashaka ko bamenya ibyiza by'umutwe w'inyeshyamba wa M23 bari baza bamwe mu baturage n'ubundi baherereye mu bice n'ubundi bikwiye kwenda bigenzurwa n'uwo mutwe. Yego, aba baturage bari kurwanya ibikorwa bya Springbok bagasaba FARDC ko bagomba gukora ibishoboka byose bagasaba izingabo za MONUSCO izayase ko zigomba kuba zakivanga mu mirwano kuba baturage by'umwihariko ndabona ni societe civile ya Ruca igizwe n'urubyiruko ruharanira impinduka ndetse n'amahoro ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuki aba baturage bifuza ko ikibazo cyakemurwa n'imirwano kuki ntabarakora imyigaragambyo mbone bari gusaba ko habaho ibiganiro ahubwo abakora imyigaragambyo bakaba basaba ko bahabwa ubufasha mu bya gisirikare gusa. Impamvu bakomeje kugenda batangaza ibyo ngibyo ni uko ibikorwa n'ubundi bitari byababaho ariko ntibategereze intare za sirambwe igihe ziraza kuba zigeze zisa naho zigeze hafi y'umujyi wa Goma nibwo baraza kumva ko inzira y'ibiganiro yakagombye kuba yabaho kurusha uko habaho inzira y'intambara nk'uko bakomeje kugenda babyifuza. Yego, ndagira ngo umbwire uko ubuzima bwifashe Tebero Kirorirwe ndetse na Petit Masisi nyuma yuko kuva mu gitondo cyo kuri wa gatatu hazindutse havugira urusaku rw'amasasu kugeza ubu ngubu ibihari byifashe bite ndavuga wenda imitungo y'abaturage abari imitungo y'abaturage yangiritse muri imirwano yabaye kugeza magingo ya imwe mu mitungo y'abaturage n'ubundi yangiritse ndavuga imyaka muzi neza ko muri iki gihe n'ubundi imvura ibirimo kugwa abaturage n'ubundi baragiye bahinga imyaka n'ubundi nk'ibisanzwe nuko uyu n'ubundi ikomeje kugenda iterwamo amabombe kuko umuriro n'ubundi ukomeje kugenda waka mu bice bigiye bitandukanye ndavuga hari amazu n'ubundi yaratuwemo n'abaturage kuri ubu ngubu nuko bisa naho yasenyutse ndavuga bimwe mu bikorwa remezo ndavuga amashuri ndetse
ndetse n'ibitaro n'ubundi byagiye byubakwa kuko bikomeje kwenda bigaragara ko byakomeje kugenda biterwaho amabombe ndavuga ayo mabombe n'ubundi akomeje kugenda aterwa n'abawazarendo ndetse bafatanyije n'ingabo za leta kumwe kicasa FRDC ndetse bikomeje kwenda bigaragara ko bamwe mu baturage n'ubundi bakomeje kugenda bahangayikishwa n'imirwano n'ubundi ikomeje kugenda igaba n'ubundi n'ingabo za leta kumwe kicasa FRDC yego kugeza magingo aya hakomeje kugenda hagaragara intege nke mu gisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kare tuganira wambwiye uti hari amakuru ufite kumwuka mu gisirikare cya FARDC utifashe neza bitewe nuko hakomeje kugenda hagaragara ubusumbane ku barwanyi bari kuba bajya ku rugamba rwa FARDC byifashe bite kugeza ubu ngo kugeza magingo aya rero bisa naho bikomeje kugenda bifata indi ntera hagati ingabo za leta kumukishisha FARDC ndetse n'abacancuro b'abazungu n'ubundi bakomeje kwenda bitabazwa na leta kumukishisha kugira ngo babafashe ko bahangana n'umutwe w'inyeshyamba wa MVSA none rero mbabwiye ukuntu bimeze nuko ngo ingabo za leta kumukishisha FARDC kuri ubu ngubu ntabwo bakirwa na nk'uko mbere bari basanzwe barwana muzi neza ko ku mugabane wa Afurika sizimba mwibuka kugira ngo mwibutse bagenzi bacu umwanya leta kumukishisha n'ubundi yazagaho mujyanye no kuba barwana sinzi nimba mwibuka uwo mwanya wari wo kugira ngo mubibwire n'ubundi bakomeje kwenda badukurikira Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo igaragara ku mwanya wa karindwi mu gisirikare gikomeye muri Afurika yego murakoze cyane ni ukuvuga ngo rero kuri ubu ngubu nuko ingabo za leta ya kumukishisha FARDC ntabwo zikirwana nka mbere nk'uko byahoze bitewe nuko ngo leta ya kumukishisha kuri ubu ngubu isa naho yazanye ubusumbane budasanzwe mu gisirikare n'ubundi ndavuga ku bijyanye n'ubugama n'ubundi bakomeje kugenda bahanganamo n'umutwe w'inyeshyamba wa MVSA kuko bikomeje kugenda bigaragara ko abancancuro aribo bakomeje kugenda bahabwa agaciro mu buryo budasanzwe bikarangira ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zacwe agaciro bikarangira n'ubundi nabo basa naho n'ubundi abari ku rugamba bakabwira bagenzi babo ati mwebwe mureke abo bacancuro n'ubundi bitabajwe na leta ya Kongo Kinshasa kuko ari nabo bakomeje kugenda bahembwa mureke abaribo barwana mwebwe mwe muse naho mubererika mujye ku ruhande akaba ari nayo mpamvu n'ubundi abasirikare b'Abarundi bakomeje kugenda bagwa ku mirwano ibisi abasirikare ba Kongo Kinshasa n'ubundi bo bibereye ku ruhande mukomeze kunukwa ngo mukurikije mukomeje kugenda kugendera ku mashusho n'ubundi akomeje kugenda agarukaho na benshi ku mbuga nkoranyambaga harakomeza kugenda hagaragazwa n'ubundi amafoto y'Abarundi bakomeje kugenda bagwa ku rugamba ndetse n'iy'abacancuro ndetse n'abawazarendo ariko ntabwo hagaragara abasirikare n'ubundi ba FARDC n'ubundi baguye ku rugamba impamvu rero niyo ngiyo ituma n'ubundi hatagaragara n'ubundi bamwe mu basirikare ba FARDC n'ubundi baguye ku rugamba kuko iyo urugamba rusa naho rukomeye bo baragerageza bagasa naho bihisha bitewe n'uko bamenyereye ibyara y'amashyamba n'ubundi ya leta ya Kongo Kinshasa bikagaragara n'ubundi abasirikare b'Abarundi aribo baguye ku rugamba ndetse n'abawazarendo muzi neza ko n'ubundi ari urubyiruko rwise kuba bakunda igihugu bakareba ko n'ubundi bafasha leta Kongo Kinshasa n'ubundi kugira ngo barebe ko bashyira umutwe w'inyeshyamba wa MVSA nuko nk'uko byakomeje kugenda bigaragara bavuga ko n'ubundi bamwe abasirikare ba leta ya Kongo Kinshasa abafite ipetiti ntabwo bahembwa ahubwo bakomeje kugenda bahembwa bakomeje kugenda n'ubundi bayobora urugamba bahanganyemo n'umutwe w'inyeshyamba wa MVSA ndetse ko nabo bakomeje kwina n'ubundi bereka inzira zigize zitandukanye n'ubundi aho umutwe w'inyeshyamba wa MVSA uherereye bereka abacancuro n'ubundi b'abazungu yego nk'uko twatangiye ubitubwira wamaze kutubwira ko intare za Sarambwe zamaze gufata umusozi wa Kicwa ukikije Kirorirwe kuba uyu musozi wa Kicwa MVSA imaze kuyigarurira ndetse ikaba yamaze kwashinga intwaro nk'uko nkomeje kugenda mbibona mu mafoto akomeje guhererekanwa ku mbuga nkoranyambaga aho mbona bamwe mu bakomanda ba MVSA bamaze kuba bahagera bivuze iki kuri urugamba MVSA ihanganye na FARDC uravuze nako mwumvise neza bitewe n'amarezo ndimo ndakubwira yego bimaze guta nk'uko watangiye ubitubwira MVSA yamaze kuba yakigarura umusozi wa Kicwa uzengurutse Kirorirwe ndetse amwe mu mafoto nkomeje kugenda mbona sakara ku mbuga nkoranyambaga garagaragaza abakomanda ba MVSA bahagaze bivuze iki ku rugamba kuba MVSA yigaruriye uyu musozi icyo bivuze ku rugamba nuko n'ubundi uriya musozi wa Kicwa usobanuye byinshi kuko uriya musozi wa Kicwa urasa naho n'ubundi wane inkengero n'ubundi n'umuntu akandi gace kitwa bwera menzi ni ukuvuga ngo hari abwera menzi bikavugwa ko n'ubundi ariho hari ibirindiro n'ubundi by'ingabo za leta ya Kongo Kinshasa FARDC ndetse bafatanyije n'abawazarendo bakavuga ko n'ubundi niba umutwe w'inyeshyamba wa MVSA bageze kuri kariya gasozi ka Kicwa n'ubundi gakikije Kirorirwe birasa naho n'ubundi biyorohera kuba bafata kariya gace n'ubundi
Kabila Meze kayobwa n'ingabo za Repubulika na Demokarasi ya Kongo. Ariko gusa ko ari nakandi ari nakandi gakice n'ubundi cyegereye buri amasozi wa kicwa kitwa Mayengo ndetse kayobwa n'umutwe w'inyeshyamba y'umuvetrano n'ubundi kugeza magingo. Yego kawa yareka ngushimire cyane ubwo kurikirane andi makuru kusanya uko imirwano iri kugenda ndetse mu mwanya turongera tukuvugishe ku isaha saa 9 tubwire ibice M23 irabikurwandiramo cyangwa se utubwire nibi imirwano yahagaze ukomeze kusanya makuru dusubire ku isaha saa 9 tubwira update ziraba zigezweho. Murakoze cyane.